ndagushuhuje wowe uteza amatwi YouTube channel iwacu n'ibyiza 30. Nkuzaniye uburyo bwa gatanu wakoreraho amafaranga kuri internet. Ubuhano rwose nange ubu buryo ndabukoresha. Reka njye muri web browser nandikemo follow faster ubundi ngo research ubundi niba nawe ubu buryo wabukoresha gusa ni bwiza nano uhitamo kubukoresha uranyuraho nkubwiye slow faster rero iyi niyo welcome page yayo ni gutya ibimeze iyo ushaka kwiyandikisha ujya umunsi anditse join ukimara kujya bakwereka page imeze gutya yo gukora sign up aho hano ngiye gushyiramo username yanjye reka nkiremo eldad 123 hano munsi ndashyiramo email hano ni password ndahitamo password na kibazo kuba nyanditse mureba ndaza kuyihindura hano nongere na ipinge password nanone ngomba gushyiramo password isa inshuro ebyiri so ubu buryo impamvu nabukunze rero kubikuza na amafaranga make idolari rimwe n'amasenti 50 hano rero ahande ikindi kintu shyiramo kugira ngo ba verifyinge ko utari robo urebe iyo mibare ubundi ukayishyiramo aho munsi hano handitse referral na gari ngombwa kuko nubundi gutumira abantu nago babihembera iyi ngiyi ureba video ukarayikinga hano na kintu shyiramo ubundi uhituza hano munsi ukaza hano hano kujya ba verifying nyine kutari robo iri ya mibare uyandikamo hariye urebiri ya mibare baguhaye ukayandikamo hari kugera ba verifying apacha nizere ko biri kugaragara neza na muntu uzavuga ko bitagaragara irangije kwandika miri ya mibare uza hano handitse join hano rwose iyo kimara gukora sign up baguha ama point 50 y'ikaze iyikora mu buryo bwiza ureba YouTube videos ukarayikinga like abantu urabona hano bamaye ama point 50 y'ikaze ikintu ngomba guhita nkora rero ndajya hariya ngiye gukonfirma account yanjye kugira ngo nangire nkorera amafaranga mbere ya byose ujya hari hejuru ugakonfirma account iyo utabikoze icyo gihe ibyo wakora byose na amafaranga ubona urabona bamaye email yanjye reka nze nkore zoom mba nshaka kubibereka neza hano bamaye email icyo nsabwa gukora nanone ndaza hari ya verifying ko nari robo hano handitse apacha buri gihe ukoze login ujye ubanza ufatire ya mibare uyandikuremo hari iyi mibare babayiguhaye kugira ngo batarebe katari robo nyine riri gukora cyari riri kubakinisha warangiza ugahita uzamuka kazano confirm email ubu buryo ni bwiza cyane rwose ningerayo ndabire ku buryo bimeze dorano bari kumbwira ngo email has been sent with your activation code no kuvuga ndahita njya muri email ndebe email banyoherereje abariyo ninjiriraho nkwibutsa niba ari ubwa mbere urebye video zanjye kora subscribe like and share hano mba ngufitiye video zikwereka uburyo wakorera amafaranga kuri internet uburyo bwizewe mboneraho n'umwanya wo kubisegura hari video negeze gushyiraho iri scam ariko nahise mbikurikirana nyivanaho ubu buryo bwose buba bwizewe email rero bohereje niriya ndaka ariko ubugomba gusoma ibintu byose ugiye gukora kugira ngo umenye ibyari byo nindangiza nze nkande hano kuri iyi link
ubundi negereze ngira ngo murabona ko email yanjye yamaze kuba sosisi free confirmed. Hano rero murabona nkaha hejuru hari imibare habanza, izi ni like zabaye delivered. Hari uburyo ujyaho ugatanga like bakaguha amafaranga, ndaza kubibereka. Noneho abangaba ni abantu bari kuba ni views. Hano hasi ni abantu bari kuronera ne bakoresha uru rubuga. Rero hano icya mbere twakirangije cyo kujoininga, hano tugiye kureba amapage ahari dushobora gukorera hamanota. Ubundi buryo bwo hasi nago ndi bubuvugeho. Hano rero murabona hano hari za fibi ushobora kuniba ufite Facebook itari like gukanda hamwe muri hariya ukaba followinga ukaba na like. Gusa nge ndibanda kuri ubu buryo bwa YouTube bwo kureba YouTube video, niho ndabahaho urugero. Urahakanda hano habanza ni ukureba video bakaguha amapoint. Dore aya mfiteho ni 50 y'ikaze, ngiye kureba video urebe uburyo amapoint yiyongera. Ukimara gukanda hariya nakweretse kuri YouTube, none bari kumbwira ngo nindeba iyi video barama amapoint 11. Ndakanda hariya hasi handitse play. Hano handitse play, niho ndi bukande kugira ngo ndebe iyi video. Ndi bwongere nze gukandamo hariya kugira ngo video ifunguke. Hari uburyo rero naberetse bwo kugira ngo urebe video ukoresheje mega nkeya ndetse yihute. Uza hariya kuri setting, ubundi kugira wihutishe video uza hano hari speed. Urabona hari ni muri nomo, ndahakanda nze hano munsi kuri forward, nuva video irihuta cyane. Noneho kujya reshe meganye nza hano handitse auto. Murabona hano hari za megapixel 72, 48, ngenda za hano munsi hari 144, nibwo mega zanjye zitari bushire cyane. Mba mberetse buri kantu kose, niyo mpamvu mba ngira ngo rwose mukore subscribe kugira ngo igenza na prodinze video ikwereka uburyo wakorera amafaranga kuri internet, uzaba wa mbere uzayikoresha. Ureba video igihe gito byibuze amasegonda 35 ntacyo ukoze. Murabona ko ya ma point yanjye ahisaba 70. Ibi ni ibintu byiza cyane. Rero uburyo wakorera amapoint menshi nibwo ngiye kukwereka. Hano wareba video again, wareba video inshuro nyinshi. Urabona ndebyibama ndeba point 9, ariko ngiye kukwereka. Uza hano kuri job, niho ngiye kukwereka ahantu wajya ugakorera amapoint menshi, uburyo wakorera nk'amapoint 200, 600 icyarimwe. Hano rero haba hari ibintu ugomba gukora, ni abantu baba bashyizeho akazi. Urabona nk'uyu muntu ariko yaguhaye link, uragenda kuri iriya link ukore sign up. Ariko ibyiza ni uko uba ufite telefone ebyiri, kuko iyo ukanze kuri iyi link ntibigenda. Hano ibisabwa: what is required of the worker? At the end you will send me the username. Hano baribeshye ni username. Wowe urafatira ya link uyandikure, uyandike muri web browser, usachinge iriya website ukore sign up, uraza guhitamo username uyimuhe. Nuko hano bari kukubwira ngo here you can do all jobs in cash, ariko hano bakubwira kubinyangamugayo, kuko iyo utabikoze neza ukabakinisha uhomba amapoint 100, kandi n'uwashyizeho ako kazi nawe ahomba andi mapoint.
It is better to do job with higher job owner rank. Hano bari kukubwira nyine ko umuntu waguhaye akazi aprovinga ko ibyo bintu koko wabikoze ugahita ubona ari amapoint. Nawe uramutse ubaye ufite YouTube channel ukeneye subscribe cyangwa like, ujya ugahayaringa abantu ugashyiraho amafaranga rwose bakakagukorera. Hano rero urabona nk'iyi task ya kabiri nayo baguhaye link, bari kukubwira ngo ugende ukore sign up and send me your referral link. Unaho uragenda ukore sign up uze kumuha referral link baguhaye, aguha ama point 600. So hano rero niho wakorera ama point menshi. Ngira ngo icyo utari busobanukirwe urasiga muri comment cyangwa se unyandikire kuri WhatsApp ndagusobanurira. Dore hano nago nabasobanurira buri kantu kose, ariko umuntu w'umuhanga agerageza kureba. Hano rero kuri cash out ni uburyo wabikuza, niho nje kubereka. Iyi website narayikunze cyane kuko uza hari handitse cash out, nari nahagiye navuze niyo mpamvu nsubije inyuma. Hano rero hari payment option, ngira ngo murabona nk'iri ya Bitcoin ya mbere. Hano kugira ngo bikuze rero biba bisaba ko ugizeho idolari rimwe n'ibice bitanu, ndaza kubibereka. Ariko kubera mfite ama point 70 ahwanye n'ari ya mafaranga, uburyo nabikuzamo ni ubu PayM ndetse na Bitcoin account. So nimugira ikibazo kuko na PayPal irakora. Dore rwose ubikuza idolari rimwe n'ibice bitanu kuri PayPal. Hano ubu ufite amafaranga make rwose ukabikuza bigakunda, kandi kubikuza bifata hagati y'iminsi 3-5 cyangwa se bikayijya munsi. Noneho hano bari kukubwira ngo ushobora gukanselinga payment method yawe uramutse wibeshye. Kandi hano ikindi cy'ingenzi bakubwira, ugomba kwitonda igihe cyose ugiye gukonfirima payment, ukabanza ukareba email yawe ko ariyo. Rero murakoze cyane, ngira ngo hari utuntu mugenda mwunguka kuri telefone zanyu. Kandi ugize ikibazo wanyandikira muri comment, ikibazo cyose wakibaza kuri telefone yawe wambaza kuri YouTube iwacu ni byiza 30. Hano haba hari ubumenyi utazigera wiga mu ishuri iryo ari ryo ryose, uretse kudukurikira kuri mudasobwa yawe cyangwa telefone yawe. Hano ibintu ni byiza, ndi kubategurira ibintu byinshi cyane. Mwebwe mukomeze mugume aho ngaho, musharinge izi video ku nshuti zanyu, ubundi mujye mwitegereza step by step mbereka nakabuza amafaranga muzayabona. Never give up. Ndabakunda cyane. Ciao ciao.